Reka nongere mbasuhuze kuri mwe mudukurikiye kuri YouTube channel Amategeko yacu. Ndabashimira cyane ko mukomeza gukurikirana ibiganiro tubategurira ndetse mukaduha ibitekerezo ku ngingo tuba twaganiriyeho, ari nako mugenda munaduproposa izindi topic twaganiraho. Ibi byose bigamije kugira ngo abantu bamenye amategeko. Niyo ntego yacu nyamukuru, no gufasha abantu kumenya amategeko. Tubikora ku buntu ndetse nta n'ikindi kintu tugusaba nk'ikiguzi, usibye gusa kukubwira ngo ujye aho ngaho ubona hari akabuto gatukura, ukande kuri subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubona video zacu zirimo ibiganiro dutegura ku matopic atandukanye avuga ku bintu birebana n'amategeko. Wibuke no gukanda aho hari inzogera kugira ngo ujye ubona notification igihe cyose dushyizeho ikiganiro, uhite ukibona vuba vuba kandi unagisangize n'abandi kugira ngo ubwo bumenyi tuguha nta kiguzi nawe ubusangize bagenzi bawe. Twese nk'abanyarwanda tumenye amategeko, tube smart, cyane ko murabizi ko iyo umuntu azi amategeko ni nabwo abasha kumenya inshingano n'uburenganzira bwe, bityo akabiharanira. Uyu munsi rero turaganira kuki, ngira ngo muri kumva indirimbo dutangiranye. Impamvu nashyizemo iyi ndirimbo suko mutayizi cyangwa se suko ngira ngo muyumve, ahubwo nuko uyu munsi tugiye kuganira ku bahanzi, cyane cyane turaganira ku kintu cyitwa uburenganzira ku gihangano cyangwa se copyright. Uyu munsi ku kinyamakuru igihe.com haramutseho inkuru, akaba ari inkuru irimo kuvuga ku makimbirane cyangwa se ukutumvikana kuri hagati y'umuhanzi Rafiki. Mwese muramuzi Rafiki, mwamwumvisha mu ndirimbo zitandukanye zo hambere ndetse n'ubu aracyari umuhanzi ukomeye, hamwe na producer JP. Aba bose murabazi mu ruganda rwa muzika mu Rwanda, n'abantu barumaze n'igihe kirekire kandi bubatse amazina. Uko tumvikana kwabo rero gushingiye ku gihangano, akaba ari indirimbo yitwa Igikobwa, ari nayo ndirimbo natangiye mbumvisha kandi nzi ko benshi mwakunze mu gihe cyayo. Muti rero aba bagabo bombi barapfa iki? Umuhanzi Rafiki muri iyi nkuru dusoma ku gihe.com yavuze ko yababajwe no kuba producer JP yaragize uruhare mu gutuma indirimbo ye yitwa Igikobwa aherutse gusubiramo cyangwa se ibyo twakita nka remix ivanwa kuri YouTube. JP nawe akavuga yuko ahubwo bitazarangirira aho gusa, ko bishobora no kurangira ajyanye Rafiki mu nkiko kubera gukoresha iyi ndirimbo mu buryo budakurikije amategeko. Mbibutse ko iyi ndirimbo bombi bayifiteho uburenganzira. Iyi ndirimbo ni ya Rafiki nk'umuhanzi, ariko yakozwe na producer JP. Murabizi ko producer agira uruhare mu ndirimbo, aho ashobora kuba yakoramo nka beat ndetse n'umuhanzi akaza akaririmba, ariko aririmba muri beat yateguriwe na producer. Muti rero byagenze gute? Ubundi iyi ndirimbo ya mbere Igikobwa yasohotse mu myaka yo hambere, abenshi murayibuka, yatunganyijwe na producer JP, ndetse uyu mu producer akaba yaranakoze indirimbo nyinshi za Rafiki. Ariko si we wakoze iyi remix yateje ikibazo, kuko iyi remix yakozwe na Pastor P ukorera muri The Music Record, ndetse iyi studio ya Pastor P ni nayo yumvikana muri iyo ndirimbo Igikobwa remix yateje ikibazo. JP avuga ko iyi ndirimbo yayikuje kuri YouTube cyangwa se yasabye YouTube ko yayikuraho bitewe n'uko Rafiki atigeze amusaba uburenganzira bwo kuyisubiramo, mu gihe nyamara nawe ayifiteho uburenganzira. Ndavuga producer JP aganira n'igihe yagize ati, iriya ndirimbo nanjye ifiteho uburenganzira, injyana ni njye wayimuhaye, umudiho ni njye wawukoze, ni ukwirengagiza akazi kaba karakozwe.
nanjye nyifiteho uburenganzira yari kubanza akabimbwira si ngombwa ngo ampe amafaranga barimo gucururiza ku kazi kanjye ntabwo byemewe kugira icyo uhindura ku ndirimbo nakoze utabanje kubimenyesha uwo ni producer JP JP kandi akomeza avuga ko bitaza kurangira kuri YouTube gusa ko ikibazo cye akigeza mu ishami rishinzwe umutungo mu by'ubwenge muri RDB byanarimba ngo akaba yajya no mu nkiko aganira na igihe.com JP yagize ati ntabwo byarangiye ikibazo ndakigeza muri RDB nabishobora aranyishyura n'ahandi hose yayishyize ndayimuryoza nibiba ngombwa ndamujyana mu nkiko mu ntangiriro z'iki cyumweru nibwo umuhanzi Rafiki yashyize hanze indirimbo yise igikobwa remix aha akaba yarasubiragamo iyo yakoze mu mwaka wa 2009 nyuma y'iminsi 3 iyi ndirimbo isubiye kuri YouTube ikaba yahise ikurwaho nguko rero uko ibintu byifashe hagati ya JP na Rafiki reka noneho tugaruke mu mategeko yacu muri kino kiganiro ndifuza ko dusesengura ibibazo bikurikira ese mu gihe umuhanzi yabagiye gukora remix y'indirimbo isanzwe ari ye ni ngombwa ko abisabira uburenganzira producer we yimukoreye ese amafaranga umuhanzi yishyura producer ngo amukorere indirimbo ntamuhesha uburenganzira bwose kuri iyo ndirimbo aha turaza kureba ibyo bita moral rights na economic rights ubwo ni uburenganzira butandukanye umuhanzi abafite ku gihangano ikindi kibazo turi bwibaze cyangwa se tuza kubasha gusesengura no kumenya ngo ese ikibazo hagati ya Rafiki na JP gikwiye gukemuka gite hanyuma mu gusoza turaza kwibaza ngo ese YouTube ikemura gute cyangwa se ihurira he n'ibibazo bishingiye kuri copyrights hagati y'abantu n'abandi cyangwa se hagati y'abahanzi reka tugaruke mu kanya dukore isesengura ku ngingo z'amategeko hanyuma turebere hamwe icyo itegeko rivuga kuri kino kibazo cyavutse hagati ya Rafiki na producer JP kugira ngo tuganire kuri kino kibazo turifashisha itegeko ntabwo twakora isesengura ry'ikibazo gishingiye ku mategeko tutifashishije amategeko akoreshwa turakoresha itegeko ryo muri 2009 rigamije kurengera umutungo bwite mu by'ubwenge iri tegeko ndetse ryaje no kuvugururwa muri 2018 reka duhere ku bisabwa rero kugira ngo igihangano kirengerwe ubundi kugira ngo igihangano kirengerwe bisaba iki ibi turabisanga mu ngingo y'ijana na 97 y'itegeko navuze hejuru itegeko rigamije kurengera umutungo bwite mu by'ubwenge iyi ngingo ivuga yuko kurengera igihangano cy'ubwenge bitabanza gusabirwa uruhushya mu buyobozi icyakora iyo bibayeho abahanze ibihangano birengerwa n'iri tegeko bashobora kwandikisha ibihangano byabo mu buyobozi bufitiye ububasha kurengera bitangira gukorwa ku gihangano gihimbwa niyo cyaba kitarashyizwe ku gikoresho gifatika igihangano kitwa ko cyahimbwe niyo cyaba kitarashyirwa ahagaragara igihangano kandi kitwa ko cyahimbwe iyo cyatangiye gutunganywa niyo cyaba kitararangira ndetse n'igihe umuhanzi akigitekerezaho kuregera igihangano ntibyita ku buryo gikoze cyangwa se ku miterere yacyo igihangano kirarengerwa nta kwita ku kamaro kacyo ku bwiza gifite cyangwa se ku byo kigamije uko niko itegeko ribivuga aho risobanura ibisabwa kugira ngo igihangano kirengerwe dushingiye kuri ingingo biragaragara neza ko igihangano cyose cyane cyane ahangaha turi mu kubirebana n'indirimbo igomba kurengerwa kugira ngo hatagira abantu bayikoresha mu buryo bunyuranije n'amategeko. Noneho reka turebe ubwo tumaze kubona ko igihangano kirengerwa reka turebe n'ubuhe burenganzira umuhanzi abafite ku gihangano cye. Ibi turabisanga mu ngingo y'ijana na 99. Umuhanzi ku gihangano cye afite uburenganzira buri mu bwoko bubiri. Hari uwo twita uburenganzira nyamuntu cyangwa se moral rights. No uburenganzira bushingiye wenda unavuga ko bushingiye wenda nko ku gaciro donc ibintu bidafatika kuvuga ngo moro ibintu biri moro kuri cya gihangano cye hakaba n'ubundi burenganzira bwitwa economic rights none no uburenganzira
bushingiye ku nyungu cyangwa se ku buryo yakibyazamo umusaruro cyangwa se amafaranga. Duhereye kuri ubu bwa mbere kugira ngo nabwo tubusobanukirwe neza, uburenganzira nyamuntu cyangwa se moral rights umuhanzi afite ku gihangano cye bukubiyemo uburenganzira bwo kwitirirwa igihangano cye, by'umwihariko afite uburenganzira bwo gushyira izina rye ku makopi y'igihangano cye, ndetse byanashoboka iyo igihangano cye cyakoreshejwe cyerekanwa mu ruhame nabwo hakagaragazwa amazina ye ko nyine ari igihangano cye. Ubundi burenganzira cyangwa se indi moral right umuhanzi afite ku gihangano cye, yemerewe kwanga ko igihangano cye cyangizwa, cyononwa cyangwa gihindurirwa isura, no kuba yakwanga ko igihangano cye cyahungabanywa ku buryo ubwo aribwo bwose. Ibyo bikabangamira cyangwa se bikaba byabangamira icyubahiro cye nuko asanze azwi mu bandi. Ahangira ngo murabyumva ko izi ni moral rights umuhanzi afite ku gihangano cye. Turaza kubireba ko n'igihangano izi moral rights zo ziri ze umuhanzi ashobora no ku yapfuye abamukomokaho baranazisigarana. Ni handi wumvaga ngo nk'abana b'umuhanzi runaka bagiye kwiyama abantu bakoresha ibihangano by'umubyeyi wabo, wenda mu buryo bwo kubisubiramo, mu buryo wenda bibutesha agaciro. Izi zose nizo twita moral rights. Tuvuye kuri moral rights, reka twigire no kuzirebana n'uburenganzira ku mutungo w'igihangano cyangwa se izo twita economic rights. Cyane cyane ko izi ngizi nazo zikunda guteza ikibazo. Zira moral rights abantu bajya bazirekarama, ariko zo zishingiye ku cyubahiro baba bashaka guha umuhanzi ku gihangano cye yahimbye, ntabwo abantu benshi babitindaho cyane. Ariko izikunda guteza impaka ari nazo ndetse zikunda kujyana abantu mu nkiko bakajya kuziregera ni economic rights. Izi economic rights rero ni uburenganzira umuhanzi afite ku gihangano cye, ndetse akaba ariwe muntu wenyine wemerewe gutanga uruhushya rwo kugira ngo hagire ikintu runaka umuntu aba yakora ku gihangano cye. Urugero nko kugitubura, guhindura igihangano cye mu zindi ndimi, bya bindi mujya mwumva abantu bafata nka filime bakayisobanura. Ibintu byose wakoramo bigamije guhindura igihangano, cyane cyane nko guhindura ururimi. Harimo kandi gutegura ihindura mimerere, imitunganyirize y'igihangano mu bundi buryo, ndetse no kukibyazamo ibindi bintu. Muri izi economic rights harimo kandi ko no kuba umuhanzi cyangwa se nyirigihangano ari we wenyine wemerewe gutanga uburenganzira bwo kuba igihangano cye cyakorerwa ihinduramimerere, imitunganyirize y'igihangano, cyangwa se ubundi buryo bwose bugamije kukibyazamo ibindi bintu. Ndetse ngira ngo ahangaha ni naho twavuga ko izi mpaka hagati ya producer JP na Rafiki zishingiye, kubera ko zishingiye ku ndirimbo yarakozwemo remix. Aha biragaragara yuko umuhanzi mu bintu yemerewe afiteho uburenganzira, nta muntu ushobora kugufatira igihangano ngo ajye kugikoramo, ngo ajye kugihindura mu bundi buryo, wowe nyiri igihangano utarabyemeye. Turaza kubireba neza uko bimeze. Ubundi uburenganzira bukubiye muri izi economic rights harimo kuba wakodesha cyangwa se gutanga uruhushya rwo gukodesha cyangwa se gutiza rubanda igihangano cy'umwimerere cyangwa kopi y'igihangano, cyangwa se kuba cyashyirwa ku byo bita phonogram cyangwa se kuri programu za mudasobwa. Ubu nabwo ni uburenganzira butangwa gusa na nyiri igihangano. Ubundi burenganzira dusanga muri economic rights ni uburenganzira bwo gukwirakwiza cyangwa se gutanga uruhushya rwo gukwirakwiza muri rubanda igihangano cy'umwimerere cyangwa se kopi zacyo kugira ngo kigurishwe, cyangwa se ubundi buryo bwo kwegurira abantu umutungo agifiteho. Hari kandi no kuba wakina cyangwa se waririmba igihangano cy'umuhanzi mu ruhame. Ibi nabyo ntago byemewe, bitangirwa uburenganzira na nyiri igihangano. Kuba wajya gukora ibyo bita kuinterpreta cyangwa se guperforminga indirimbo y'umuhanzi mu ruhame ntago byemewe atayiguhereye uburenganzira, kuko bihungabanya economic rights cyangwa se uburenganzira ku mutungo w'igihangano wa nyir'ubwite. Ikindi kintu kitemewe cyangwa se ikindi kintu kigomba gutangirwa uburenganzira kuko ari economic rights z'umuhanzi ku gihangano cye, ni ugutangaza igihangano cye mu ruhame akoresheje isakaza. Ngira ngo ibi ngibi ni nabyo byabayeho hagati ya JP na Rafiki, ko
kubera ko Rafiki yafashe iyi ndirimbo yakorewe remix cyambere urumva deja gukora remix harimo ikibazo turaza kubireba neza noneho no kwishyira kuri YouTube niho hano bavuga ngo gutangaza igihangano mu ruhame akoresheje isakaza ubwo hano nizi social media platform nazo zirimo n'impamvu mbere yo gukoresha cyangwa se mbere yo gutangaza igihangano cy'umuhanzi kuri social media cyangwa se kuri za YouTube kugisakaza mbese ugomba kugitondera kubera ko bishobora kukuviramo imanza kandi zikomeye so ubwo ni uburenganzira ubugira ku munani twita economic rights umuhanzi wese afite kugihangano cye ntabwo turi bugende tuganira kuri buri kintu ahubwo turareba gusa ibihuye ni case yacu dufite ishingiye ku kutumvikana hagati ya JP ndetse na n'umuhanzi Rafiki Itegeko rero ariko rinashyiraho limit umuhanzi yego afite uburenganzira ariko uburenganzira nabwo bufite aho bugarukira imwe muri limit itegeko ryashyizeho ahangaye ndavuga ni limit mvuga ni mu gihe ni ryari none umuhanzi nubwo afite uburenganzira ku gihangano ariko adashobora kurekarama cyangwa se guclaiminga ubwo burenganzira bitewe n'uko itegeko ryabiteganyije itegeko rivuga yuko uburenganzira bwo gukwirakwiza igihangano twavuze tumaze kuvuga hejuru ntiburengerwa iyo igihangano cy'umwimerere cyangwa se kopi zacyo byagurishijwe cyangwa se umutungo bwite kuri byo weguriwe abandi bantu bivuze ngo iki bivuze ko iyo umuhanzi akoze indirimbo tuvuge nk'urugero uraje ubwiye umuhanzi uti nkorera indirimbo wenda ndirimbira indi nkorera indirimbo nshaka gutura wenda sheri wanjye n'urugero cyangwa se nshaka kuririmbira umuntu runaka iyo ndakwishyura noneho mugakorana amasezerano iyo mukoranye amasezerano iyo ndirimbo arayikwegurira icyo gihe bwa uburenganzira bwose twavuze hejuru ntabwo yaza kubusaba cyangwa se kubukremiga kubera ko muri kwa gukora aya amasezerano mwayakoze uramwishyura aguha igihangano ndetse iyo gihe anakwegurira uburenganzira bwose kuko wakoresha cya gihangano nubwo ari we wagihimbye ahangaha ni exception ivuga yuko umuhanzi adashobora kuza ngo asubire inyuma kubera ko uburenganzira ku gihangano cye yarabugurishije cyangwa se yabweguriye abandi bantu bishingiye ku masezerano bagiranye ahangaha rero tugarutse kuri case yacu ya Rafiki na JP umuntu yakibaza ati ese ubwo Rafiki yajyaga kwa JP ngo amukorere indirimbo ntekereza ko hari amafaranga Rafiki yishyuye JP nubwo ntabwo tubizi ariko muri rusange akenshi producer akorera umuhanzi indirimbo umuhanzi akamwishyura ariko kumwishyura nanone bishingira kuri contract bafitanye contract twibutse ko ishobora kuba verbal ishobora kuba yanditse cyangwa siri mu magambo ese ni ukumukorera indirimbo gusa gukora akazi ka production gusa bikarangira cyangwa se bihakubiyemo n'uburenganzira bwose kuri iyo ndirimbo ibingibi izi mpaka zakemuka ari uko tumenye hagati y'abanyiri bwite cyo bumvikanye ariko niba ari kwa kundi abahanzi baza akajya muri studio bakamukorera indirimbo ntabwo mu byukuri bya kinkludingamo n'uburenganzira producer afite kuri cya gihangano cye yakoze ya beat ye ya beat ni ya producer kare akazi ko gutunganya iriya ndirimbo ibi byose ni igihangano cyakozwe na producer kinakorwamo n'umuhanzi ariko buri wese afite uburenganzira ku ruhare ku gice yakoze producer afite uburenganzira kuri beat afite uburenganzira kuri production yakoze uburyo yavangavanze ya magambo n'imiziki n'injyana byose n'umudiho kuko JP no mu nkuru yabivuze yaganira n'igihe hanyuma wa wundi wavuze tuvuge niba hari wanditse iyi ndirimbo nawe afite copyrights kuri ya ndirimbo ye yanditse wayiririmbye muri studio ahangaha turavuga nka Rafiki wayiririmbye nawe akaba afite uburenganzira bwo nk'umuntu wayiririmbye urumva ni igihangano kimwe ariko gihuriyemo abantu batandukanye bose buri wese agiye afiteho uburenganzira aha rero nta ugomba gukoresha iki gihangano mu gihe mu buryo bunyuranije nuko cyari kimeze atabanje kubisabira uburenganzira abandi bagifitemo uruhare ari naho JP avuga ati
kuki bakoze remix y'ino ndirimbo kuri beat yanjye, kuri production yanjye, ku baranye batunganyije ibyo yise umudiho n'injyana n'ibindi byose batabanje kubinsabira uburenganzira kandi ari njye wabikoze, bakajya kundi mu producer Pastor P agakora remix ku gihangano cyanjye, barangiza bakanagishyira no kuri YouTube, bivuze ko bagiye kugisakaza ari nabyo bishingiyeho navuga izi mpaka bafitanye. Ikindi kintu iyo umuntu asesengura amategeko ku bintu nk'ibi ngibi agomba kwibaza ni ubuzime, ibyo twita prescription mu mategeko. Ese ibihangano bibaho gusa cyangwa se bigeze igihe bikazima? Kuko akenshi uburenganzira muri rusange hari igihe baba bafite igihe runaka burangirira. Reka mahe nk'urugero, nk'urugero nk'uburenganzira ku mushahara, umukozi wakoreye umushahara nyuma y'imyaka ibiri, bavuga ko uburenganzira iyo tawurekaramye bavuga ko uburenganzira bwazimye. Hari uburenganzira butandukanye bwo kuza kurekarama ibintu runaka, warenze igihe runaka ukaba utarabirekaramye. Hano reka turebe uburenganzira ku gihangano, ese bwo buzima ryari? Ese bubaho burundu? Mu ngingo ya 216 y'itegeko turimo turaganiraho rivuga kuri ibi bintu by'umutungo mu by'ubwenge, ibintu bya copyrights, rivuga yuko uburenganzira moral rights cyangwa se uburenganzira nyamuntu ntibugira aho bugarukira mu gihe, ntibusaza, ntibutangwa uretse ko bwegurirwa abazungura b'umuhanzi mu gihe apfuye cyangwa se abandi hakurikijwe ibiteganywa n'amategeko agenga izungura. Kuri moral rights twabonye ko umuhanzi afite uburenganzira burimo kategori ebyiri ku gihangano cye, hari moral rights na economic rights. Kuri moral rights uburenganzira ntibusaza, buhoraho forever, buhoraho igihe iteka ryose, ntibutangwa ariko bushobora guhabwa abazungura b'umuhanzi igihe apfuye, nk'uko n'ubundi mitungo yose umuntu afite yapfuye isigarana abazungura bye. Ahangaha ni hahandi nigeze gutanga urugero rw'uko kuri izi moral rights ni bwa burenganzira bwo kwitirirwa ikintu, kuba wasaba ko bakikwandika kuko ari wowe wagikoze, ndetse no kuba wabuza abantu kugihindura ngo bacyagiteshe agaciro. Izi nizo moral rights. Izi moral rights rero ntabwo zisaza, zihoraho, ndetse umuntu apfuye agisigira abazungura be. Noneho tugiye kuri ku ngingo ya 217 ho bavugamo za economic rights igihe zimara. Economic rights zibaho kuva igihe umuhanzi yazikreye cyangwa se kuva cyagihangana igihe wagikoreye, zikamara igihe cyose wa muhanzi azaba kiriho, azaba kizifite. Namara gupfa hazabarwa imyaka 50 kuva igihe yapfiriye, nibwo noneho navuga ngo bwa burenganzira yari afite ku gihangano za economic rights ziba zitakaye, ziba zivuyeho. Uvuga ngo igihe cyose akiriho abakizifite n'imyaka 50 ibarwa uhereye igihe yapfiriye, nabwo akomeza kuzigira. Nyuma yaho noneho nibwo wavuga ati noneho zagiye muri public domain, umuntu akaba ashobora kuba yazikoresha, akavuga ati iki gihangano nyiracyo uburenganzira gifiteho bwararangiye, ntabwo yaza kubindyoza. Aho ngaho nibwo twavuga ku buzime bw'uburenganzira ku gihangano. Noneho reka turebe rero uburenganzira umuhanzi afite ku gihangano tugereranyije cyangwa se dushingiye ku kuba ashobora kuba agisangiye n'abandi cyangwa se ari icyo wenyine. Ubwo nsubiye inyuma gatoya, ubwo birumvikana ko nubwo nk'indirimbo turimo kuvugaho ya igikobwa ya Rafiki yakozwe muri 2009, bivuze ko abayigizemo uruhare bose baracyariho, habaye harimo n'uwapfuye ariko ntabwo harashize imyaka 50, bivuze ko ntabwo wakwitwaza ngo ni indirimbo ya kera ngo noneho ngo wayifata ukayikoresha uko ushaka, iracyari protege nk'igihangano cy'abanyiracyo. Reka tugire no kureba ngo ese umwanya w'umuhanzi ni uwuhe mu kurekara amasebo n'uburenganzira. Ingingo ya 222 ivuga yuko umuhanzi w'igihangano niwe ufite umwanya w'ibanze ku burenganzira nyamuntu no ku burenganzira bw'umutungo ku gihangano cye. Buri muhanzi ku gihangano cye afite umwanya w'ibanze kuri ya partie, nuvuga ngo niba ari igihangano abantu basangiye, buri wese kuri partie mureba, niba ari producer kuri beat afiteho rights, niba ari uwaririmbye kuri rya jwi rye afiteho rights, niba ari uwanditse compositeur afiteho nawe rights,
kuri ya myandikire yo kuri ya ndirimbo yanditse. Iri tegeko rero iyo ikomeje mu ngingo ya 2024 bavugamo yuko igihe igihangano cyafatanyijwe kidashobora kugabanywamo imigabane, uburenganzira bw'umuhanzi buba ari ubwo bafatanyije kugihanga, ariko buri wese muri bo kubwende bwe ashobora gutanga umugabane we no gutanga ikirego igihe uburenganzira bw'umuhanzi buramutse buhungabanyijwe. Ahangaha rero niho tugaruka kuri kese yacu ya y'indirimbo igikobwa ya Rafiki. Urabona ko y'indirimbo ifitemo abahanzi benshi bayihuriyeho, ifitemo banyiri igihangano benshi bayihuriyeho. Itegeko rero aha turi mu ngingo ya 2024 ryemera ko buri wese ku bushake bwe ashobora gutanga uburenganzira ku gihangano cye, akavuga ati ngiyewe kubirebana na pati yanjye ndabitanze, ariko ntabwo yatanga ibitari ibye. Bivuze ngo niba tuvuga ngo iyi ndirimbo yakorewe remix, remix ya irafecta beat cyangwa se irafecta umudiho cyangwa se injyana y'indirimbo, iyi njyana yakozwe na JP, JP agomba kubitangira uburenganzira. Rafiki yararirimbye wenda yaranayanditse, bivuze ngo uburyo indirimbo iririmbyemo Rafiki ashobora kubihindura, ashobora guhindura amagambo agize indirimbo kuko ni panipati niwe ni uruhare rwe mu ndirimbo, we yabihindura kuko nibye. Icyo bakuvuga ngo icyo batakoraho ni beat kuko atari bo bayikoze, ifite uwayikoze. So ahangaha bivuze ko ingingo irasobanutse ko buri ruhande ku bushake bwarwo rushobora gutanga umugabane cyangwa se umugabane cyangwa se uburenganzira kuri ya pati ye mu gihangano, ndetse rwemerewe no kuba rwaregira uburenganzira bafite muri icyo gihangano hakurikijwe buri muntu uruhare rwe. Cyane cyane ahangaha ni kuri ibi bihangano usanga bidashobora kugabanywamo ibice kuko indirimbo imaze gukorwa yamaze kuba kuvangwavangwa, haba beat yavanzwe n'amagambo n'injyana byose babyiye ni nk'amazi n'amavuta ntabwo babivangura. Niyo mpamvu rero buri wese akomeza kugira uburenganzira kuri input ye muri icyo gihangano. Reka tugaruke noneho kubirebana n'ibihangano bikorwa hashingiwe ku masezerano y'akazi. Iyi ngingo irakomeye kubera ko ihindura ibintu byinshi. Aha turi mu ngingo ya 2026. Baravuga ngo iyo igihangano gihanzwe n'umuhanzi abikoreye umuntu ku giti cye cyangwa ishyirahamwe cyangwa se yubahiriza amasezerano y'akazi hagati y'umukozi n'umukoresha, nyir'ubwite wa mbere ku burenganzira nyamuntu n'uburenganzira ku mutungo n'umuhanzi w'igihangano, keretse iyo hari ingingo y'amasezerano inyuranye n'ibyo. Ibi bivuze iki? Bivuze ko niba tuvuge uri umunyamakuru ugakorera nka jingo y'ikiganiro kuri radio ukoraho, ukomeza kuba no kuvuga ngo copyrights z'iyo jingo zikomeza kuba iza wa muntu wayikoze. Niba uhawe umuhanzi abonye isoko ryo gukorera nk'ikigo runaka indirimbo, tuvuge indirimbo ivuga ku misoro, indirimbo ivuga ku bumwe n'ubwiyunge, indirimbo ivuga ku guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi n'ibindi, copyright itegeko rivuga yuko copyrights ikomeza kuba iya wa muhanzi wakoze ya ndirimbo nubwo yayikoze ayikorera abandi bantu bari bumwishyure, keretse gusa ahantu kuvuga ngo ni irenga yobora. Iyo bakoranye amasezerano navuga yuko abeguriye uburenganzira bwose kuri icyo gihangano, aho ngaho niho atajya gukreminga ko babikoresheje ahandi hantu. Ariko byumvikane neza yuko igihe nta muri kontra ntacyo babivuzeho akomeza kugira uburenganzira bwe kuri cya gihangano. Aha rero umuntu yabonewe no kugira inama abantu batanga ibiraka ku bahanzi ngo bakorere indirimbo cyangwa se n'ibindi bihangano byose, buri umunyamakuru niba ntanze urugero yari mu kazi ke wenda gakora nk'ikiganiro gakora jingo yacyo abagifiteho copyrights izo kuri izo jingo ze nuzikoresha mu bindi bintu mushobora kugirana ibibazo, cyane cyane iyo mudafitanye amasezerano agaragaza yuko akweguriye rights zose, turavuga
economic rights ndetse na yego economic rights kuko more rights zo ntanubwo zitangwa zikomeza kuba rize icyo gihe ni byiza ko mukorana amasezerano abisobanura neza ko abikweguriye ku buryo atazajya kukurega yuko wabikoresheje mu buryo mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Noneho reka turebe ibirebana n'uburyo iki kibazo cya JP na Rafiki kizakemuka. Ese kizakemuka gite? Ese hazabaho kuregana? Ese bareganye byagenda bite? Itegeko rivuga yuko ubu turi mu ngingo ya 256 rivuga yuko urukiko rufitiye ububasha rushobora mu gihe rubisabwe na nyir'uburenganzira burengerwa kumugenera indishyi ikwiye cyangwa se ikindi kiru gihwanye n'icyo nonekaye hakurikijwe amategeko y'u Rwanda yerekeye imanza z'imbonezamubano n'iz'ubucuruzi. Aha rero ingingo ni nkaho ariyo navuga itanga igisubizo twibaza kuri no kese ya JP na Rafiki. Mu gihe byaba bigaragaye yuko Rafiki ngira ngo hangana n'ubwo hari kurebwa nta n'ubwo harebwa gusa Rafiki ahubwo haranarebwa n'uriya mu producer wundi Pastor P kuko wenda JP we yivugiye gusa Rafiki kuko ari we bakoranye ariko uru rubanza cyangwa se iyi dispute iranareba na Pastor P kubera ko habayeho guhindura igihangano nuvuga ngo abantu bose babigizemo uruhare ari Rafiki wongeye kuririmbamo ari wahinduye beat yari yarakozwe mbere bose birabarebamo. So itegeko rivuga yuko mu gihe byagaragara yuko koko babikoze ndetse batagishije inama badasabye uburenganzira JP ndetse bakaba nta na kontra bafitanye ibegurira uburenganzira kuri indirimbo y'igikobwa mu gihe producer JP yayikoraga kuko twavuze ko umuhanzi yakoze indirimbo na producer bashobora kuyikora gusa bikaba amwishyuriye akazi ka production ariko bidakuyeho uburenganzira impande z'umuzi bufiteho. Hari n'igihe noneho n'abahanzi bari smart ashaka kugira ati ngiyewe turanakorana amasezerano tuvuge ko ibintu byose birebana n'iyi ndirimbo ubinyeguriye kubera ko nguhaye ikiguzi cyayo ko ntabwo uzaza gukreminga uburenganzira bwa beat zawe washyizemo bw'injyana zawe washyizemo bw'akazi wakoze kuri iyi ndirimbo gutyo. Aha rero urukiko rukavuga ko JP yemereye kuba yajya kubarega mu nkiko agasaba ko urukiko rumugenera indishyi rugendeye ku mategeko arebana n'imanza mbonezamubano n'iz'ubucuruzi. Ngira ngo ntabwo ari ubwa mbere mwakumva umuhanzi arega abandi bantu mu nkiko. Muzi ko hari n'abandi bahanzi nk'umuhanzi Kayirebwa wareze amaradiyo atandukanye akanayatsinda ndetse urukiko rukamugenera indishyi ngira ngo izi manza muzi ko nazo zabayeho. Ikibazo cya nyuma tugiye kugerageza gusubiza tugana ku musozo ni ukwibaza ngo ese YouTube nka platform navuga abantu banyuzaho ibihangano ama video ibintu bitandukanye yo yinjira gute muri kese ya JP na Rafiki? YouTube ifite policy zivuga ku bintu bya copyrights n'ukuvuga ngo nayo ifite uburyo yiprotegera kubera ko ishobora kwisanga nayo yakizwe mu manza ndetse ikishyura indishyi nyinshi. Niyo mpamvu nayo ifite policy zirengera kugira ngo abantu bayikoresha batazajya bayishora mu manza zitari ngombwa. Ubundi uburyo YouTube ikorana n'abantu bashyiraho ama video ndetse ubwo cyane cyane ndavuga nk'ibi ngibi by'abahanzi na za copyrights, iyo umuntu ashyize video kuri YouTube reka tuvuge nk'indirimbo igikobwa Rafiki ayishyize kuri YouTube hakaba hari umuntu wumva ko afite copyrights muri ino ndirimbo niba ari wayikozeho kuri beat niba ari wakoze ikintu yagihangano runaka ahita amenyesha YouTube arabwira ati ngiyewe hari umuntu wa prodinze video kuri YouTube yanyu kuri platform yanyu kandi iyo video irimo guhonyora uburenganzira bwanjye bw'umutungo ku gihangano cyanjye kuko nanjye mfite mu ruhare kandi ntabwo nigeze mwemerera ko ayishyira kuri YouTube. Tugiye YouTube inavuga ko ibiba yakiriye ikirego. Iyo YouTube kimara kwakira ikirego ikintu cya mbere ihita ikuraho ya video byihuta cyane ihita iyikuraho. Iyo imaze kuyikuraho
impande zombi zigomba kujya kumvikana. Wa wundi wayishyizeho n'uwasabye ko ikurwaho baragenda bakicara bakumvikana. Iyo babashije kumvikana, wa wundi wasabye ko ikurwaho arongera kandikira YouTube akabwira ngo request yange yo gukuraho video kubera ko iziyora copyrights zanjye ndayiretse, none ya video mwayireka nta kibazo, ntabwo nkibikurikiranye. Icyo gihe YouTube irongera ya video ikayisubizaho, kuko urumva ko hagati yabo bantu babiri babagiye bakisotinga hagati yabo bakamenya ko ikibazo hagati yabo bagikemuye cya copyrights. Ariko biranashoboka yuko bashobora kugenda ntibumvikane. Icyo gihe YouTube ntabwo ya video bayisubizaho, ahubwo ubifitemo donc wo byabangamiye abwira YouTube noneho igakora iperereza, donc itangira gukora iperereza igakurikiza amategeko arebana na copyrights z'ibihugu abo bantu baturukamo cyangwa se aho ibyo bihangano byakorewe. Icyo gihe ishobora gusaba yuko wakreminze copyrights yohereza abohereza evidence zerekana koko afite copyrights kuri icyo gihangano. Ashobora gusaba yuko watanze avuga wajuri yavuga ati bandenganyije ntabwo indirimbo ariye, akamubwira nawe zanibimenya nawe zanibimenyetso, abantu bagatanga ibimenyetso na YouTube ikakuregenzura ryayo, nyuma ikaza gufata umwanzuro swat bikarangira indirimbo bayigaruye kuri YouTube cyangwa se indi video yariyo yose, cyangwa se bikarangira ya ndirimbo ikuwe burundu kuri YouTube. Ngo kuko YouTube gerageza guhanduringa amakimbirane hagati y'umuntu washyize video kuri YouTube ushobora kubira ibibazo bya copyrights, ndetse n'umuntu wamureza avuga ko iyo video iviyora copyrights ze kugihangano cyashyizwe kuri YouTube. Turimo turagana ku musozo. Twanzura rero reka dusubire kuri bya bibazo twatangiriyeho twibaza, hanyuma dufate umwanzuro kuri ino kesi yacu twari twaganiriyeho uyu munsi. Ikibazo cya mbere cyari kwibaza ngo ese igihe mu gihe umuhanzi yaba agiye gukora remix y'indirimbo, ni ngombwa yuko asaba uburenganzira producer w'umukoreye ya ndirimbo? Dukurikije ibyo twasobanuye muri kino kiganiro, biterwa n'amasezerano bagiranye ajya kuyimukorera. Iyo bakoranye amasezerano akamwegurira akayimukorera akamwishyura, noneho producer akegurira umuhanzi rights zose kuri iyo ndirimbo, nta kintu producer asubiye inyuma ngo agiye kubaza. Ariko iyo contract itabayeho, uburenganzira bwa producer arabugumana muri cya gihangano, ya beat ikomeza ariye, ya njyana, kakazi ko donc ya touch ya producer muzana byumva. Niyo mpamvu n'aba producer iyo bakora indirimbo banashyiramo signature yabo, bashyiramo izina ryabo, n'icyo ni igihangano cyabo, ni uburenganzira bwabo. So niyo mpamvu utajya gukora remix utabanje kubimusabira uburenganzira, kuko nawe icyo gihe ugiye kumubangamira. So icyo turagisubije, bivuze ko Rafiki niba atarabisabye uburenganzira JP yaba yarakoze ikosa, ndetse ashobora kuzisanga mu nkiko arimo gucibwa indishyi. Ariko nanone ntabwo twabihamya, kuko tutazi niba hari amasezerano yaba yarajyanye na JP akamwegurira rights zose, ndavuga economic rights zose kuri indirimbo y'igikobwa, akavuga ati ndayigukoreye nka producer uranyishyuye, noneho nkweguri nawe ndayiguhaye uyijyane. Niba nta contract bakoranye ubwo JP afite rights ze, niba barakoranye contract akamwegurira ubwo burenganzira, Rafiki afite rights zo kwikorera icyo ashaka. Ubwo bizaterwa n'icyo hagati yabo bumvikanye ubwo bayikoraga, bishingiye kuri ibyo maze gusobanura. Icya kabiri twibajije ngo ese amafaranga umuhanzi yishyura producer ngo amukorere indirimbo ntamuhesha uburenganzira bwose ku gihangano cye? Ahangaha ntabwo amuhesha uburenganzira ku gihangano cye, ahubwo hashingirwa ku masezerano, ku byo bumvikanye muri ayo masezerano. Niba yamwishyuye gusa kumukorera indirimbo, ibyo gusa, ntabwo abamweguriye rights zose. Buri wese agumana rights z'umuhanzi, agumana rights afite mu ndirimbo ye nk'uwayiririmbye cyangwa se nk'uwayikompoje, na producer akagumana rights ze nk'uwakoze production, wakoze beats n'ibindi. Icyo nacyo ndumva ko gisobanutse. Ikindi twari twavuze, ese ikibazo hagati ya Rafiki na JP cyakemuka gite? Uko cyakemuka rero ni gutya: JP yumvikane na Rafiki,
niba ari bumuha amafaranga y'impoza marira, niba JP ari bumubabarire bikarangira gutyo gusa, niba bari buje mu nkiko biraterwa nabo hagati yabo. Ariko icyiza nuko bakumvikana. Nge numva Rafiki yagira amafaranga ha JP noneho akamwemerera yuko asohora iriya remix y'igikobwa, noneho Rafiki akayikoresha nawe ibyo akashyira kuri YouTube akanayikomeza kuyikoresha mu buryo bw'umuhanzi nk'umwuga, akakomeza kuyicuruza, akakomeza kuyibyaza umusaruro. Ubwo inama nabagira nuko Rafiki yagira amafaranga aha JP noneho akamurekurira rights zo gukoresha igikobwa remix. Ubwo ariko na producer Pastor P nawe agomba kugira icyo agenera JP, kubera ko nawe yakoze ibinyuranye n'itegeko, kubera ko yagiye gufata beat y'abandi, yagiye gufata indirimbo y'abandi ajya kuyihindura, ayihindurira imiterere nk'uko twabibonye mu itegeko, atabisabiye uburenganzira producer wa mbere. Keretse nanone ndongera mbisurinye, habaye hari andi masezerano twe tutazi bakoranye yo kumwegurira uburenganzira bwose kuri iyi ndirimbo igikobwa. Hanyuma ikibazo cya nyuma dusoza ni ukuvuga ngo ese mu gihe YouTube twavuze ngo ese YouTube yo ikemura gute ibibazo bishingiye kuri copyrights? Tukabisobanuye nuko iyo umuntu ashyizeho video kuri copyright kuri YouTube akayaploadinga, hakagira umuntu uza kurekarama yuko muri iyo video harimo rights ze cyangwa se harimo copyrights ze babangamiye cyangwa se bakizizeho batamubajije cyangwa se atifuza kubijya no kuri YouTube, asaba YouTube ko babikuraho, noneho YouTube igasigara irindiriye ko hagati yabo ari uwabishyizeho ari n'uwaje kurekarama babyumvikanaho, akagira wa wundi wabisabye akarotira ikirego cyo muri YouTube bakayisubizaho, cyangwa se YouTube nayo batabasha kumvikana, YouTube ikaba nayo yakora investigation yayo kugira ngo izakemure icyo kibazo ishingiye ku mategeko ibyo bihangano byakorewemo ndetse nashingiye ku bimenyetso buri ruhande rwatanga hagati y'uwasabye ko video ikurwaho ndetse n'uwayishyizeho. So ndumva ari byo ngibyo. Reka rero mbashimire cyane kuba mwabanye natwe muri kino kiganiro, tugamije kubafasha kumenya amategeko atandukanye. Uyu munsi twavuze kuri copyrights, ariko kandi tunavuga no ku zindi ngingo zitandukanye. Nta kindi bigusaba kugira ngo ukomeze ubone buno bumenyi ku mategeko, urakanda gusa subscribe, ukande na yanzogera kugira ngo ubone ama notification yuko twashyizeho video nshyashya irimo ibiganiro by'amategeko. Ubu ni umusanzu wawe tugusaba. Ibindi byose twebwe tubikora nta kiguzi, ari inama tuguhaza amategeko ku buntu ndetse ari no kugufasha kumenya amategeko ku buntu. Reka mbashimire cyane, hanyuma kandi mbifurize kumeza kugira ibihe byiza naho ubutaha. Nge ndi Maurice Munyentwari.